mbese ni hehe ushaka kuzamara ubuzima bwawe bw'iteka ryose? Ni mu ijuru cyangwa ni muri gehinomu? Tega amatwi ijambo ry'Imana ugezwaho n'umukozi w'Imana Pst Ntakiyende Sadock, kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatandatu, kuva saa 11:45 za mu gitondo. Ni wowe Yesu yashenjaguriwe, niyaza kuba ari wowe munyabyaha gusuhari, ntibyari kubuza Yesu kuza hano kugufi. Reka mbasuhuze kandi mbifurize ikaze muri uyu mwanya mwiza, umwanya tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Imana ni igitangaza. Iyo ibihe bigiye gukomera cyangwa se inzira zimwe zidashobotse, Imana ifungura n'izindi. Rero ndashima Imana cyane. Ndagira ngo turebe ku ngingo yitwa gutwika ibiraro. Gutwika ibiraro. Hari impamvu ituma abantu benshi bitwa abakristo batajya bagira kwizera. Biratangaje no kubivuga, ariko ibi bintu ni ukuri. Abantu benshi bitwa abakristo ntibagira kwizera. Kuri uyu mugoroba rero ndagira ngo tuze kurebera hamwe uko dushobora kugira kwizera. Ntitube abakristo bameze nk'ibishushanyo cyangwa nk'ibibumbano biri aho byanditseho ngo turi abakristo, ariko mu by'ukuri nta kwizera dufite. Reka dusenge Imana hanyuma twinjire mu ijambo ry'Imana. Mana nziza, Mana igira neza, turagushimye kandi turaguhimbaje kubw'ineza yawe n'imbabazi zawe bitarondoreka, kandi by'umwihariko kubw'uyu mwanya mwiza uduhaye n'aya mahirwe yo kongera kubumbura Bibiliya tukiga icyo ijambo ryawe ritubwira. Cisha bugufi imitima yacu, uduhe kumva no kumvira icyo ijambo ryawe ritubwira, kandi uduhe guhindurwa naryo. Mwami, dutere intambwe tuva aho turi tugera ahandi, tuve mu bwiza twinjire mu bundi, mu byerekeranye no kugukunda no kukumenya no kukwizera no kukwiringira ndetse no kukwiyegurira. Urakoze rero kumva gusenga kwacu, ngaho umugisha buri muntu wese ufashe uyu mwanya ngo yumve ijambo ryawe. Mu izina rya Yesu nimwe dusabye twizeye, amen. Mu by'ukuri abantu benshi bakunda kwitwa abakristo, barabikunda, bakumva rwose ari fiyeri, ndetse rwose akaba yanabivuga ati gerega ndi n'umukristo, narabatijwe, narakomejwe, nge nsengera mu itorero ry'abarokore, nge ndi umukristo. Bakunda kuvugwa neza, ariko kandi ntibashaka gutandukana na ya migenzo yabo ya kera. Ndavuga ya kamere yabo y'ibyaha. Ntibashaka guhinduka ngo bareke icyerekezo bari barimo, maze ngo bakurikire Imana. Nimvuga gukurikira Imana, ntabwo ndi kuvuga hahandi mu magambo, aho umuntu avuga gusa n'umunwa we ngo jye nkurikiye Imana, jyewe niringiye Imana, jyewe ndi umukristo, ariko abivugisha umunwa gusa. Abantu ntabwo bashaka guhagarika ukuguru kwabo ngo bahagarike n'ukundi, yombi ahagarare mu Mana maze bashikame mu Mana, ahubwo bashaka guhagarika akaguru kamwe mu isi cyangwa se mu byo kamere ikunda, ukundi bakaguhagarika mu by'Imana. Umunsi umwe ugasanga rwose asa n'umukristo, ariko undi munsi nawo ugatangara ukibaza niba ari wa wundi ejo wabonye witwara nk'umukristo bikagushobera. Kubera iki? Kubera yuko batigeze bahinduka by'ukuri, batigeze batekereza kuri iki kintu ngo bamenye neza yuko gutwika ibiraro ari ikintu cy'ingenzi. Gutwika ibiraro rero tubivuzeho gatoya, wenda ushobora kugira ngo ni ikindi kintu ndi kuvuga, ariko ndi kuvuga mu buryo bw'ubuzima bwacu bwo mu mitima yacu. Ndaje mpagere, ariko muri rusange ibiraro
mwese murabizi. Hakurya y'iwanyaho ushobora gusanga mu kibaya hari ikintu kibahuza. Wareba hakurya ukavuga uti yewe hakurya hariya kuri uya musozi njyayo. Ese ugiyeyo uca hehe? Uca kuri cya kiraro. Iyo umanutse ukagera aho ngaho mu kabande, kugira ngo ufate ka gasozi ko hakurya hari ikiraro ujya wambukiraho. Mu yandi magambo, ikiraro gihuza abantu bo ku misozi ibiri. Bashobora kuba bafite imico ihuye cyangwa itandukanye, bashobora kuba bafite imyaka bahinga itandukanye, bityo ukambutswa n'impamvu runaka. Ugiye gusura inshuti, cyangwa ugiye kureba ababyeyi, cyangwa ugiye mu bucuruzi, cyangwa ugiye gusengerayo, cyangwa ugiye mu bintu ibyo ari byo byose bitandukanye. Ikiraro kigufasha muri ubwo buryo, kiguhuza n'abandi, kikugeza ahandi, kigufasha guhaha ibyo ahandi bafite wowe udafite aho wari uri. Ikiraro rero nuko gikora. Hari ibiraro binini cyane, hari n'ibiraro bitoya, ariko byose bifite umumaro mu bantu. Iyo rero twinjiye mu buryo bwacu bw'ubuzima bwa buri munsi, dusanga nanone hari ibiraro dufite muri twebwe indani. Hari ibiraro biduhuza. Hari ibiraro biduhuza n'abantu b'ingeri zitandukanye. Mama we, nubitekerezaho neza uri buze gusanga buri muntu wese mufite ikintu kibahuza. Icyo rero nicyo nita ikiraro. Nicyo nita ikiraro ahangaha. Nibyo ngibyo turi kuvugaho. Ibintu bihuza abantu n'abandi. Hari ibiraro rero bikwiriye gutwikwa burundu, bigasenywa burundu. Icyo ni nacyo turi buze kuvugaho uyu munsi wa none. Ariko kandi hari n'ibindi biraro bidakwiriye gusenywa. Ndaguha ingero z'ibiraro bikwiriye gusenywa. Mumbabarire ngiye gukoresha amagambo aremereye kuri uyu mugoroba, ariko kandi ni ukuri. Reka mfate urugero ku busambanyi. Ubusambanyi. Mbese wa mukristo we, cyangwa wowe uvuga ko witirirwa izina ry'Imana, urumva udashaka kuba umusambanyi? Hari abantu benshi cyane bajya bampamagara, kandi rwose penda basengera, kandi ntugire ngo ndi kubavuga nabi, ahubwo mwumve yuko inama ndi gutanga ari inama z'ingirakamaro, yaba kuri mwebwe yaba no kuri njyewe. Kuko yaba wowe yaba nanjye, twese twambaye umubiri. Nta muntu n'umwe uri mu mubiri ushobora kwigera yihamya yuko atakifitemo ubushobozi bwo gukora ibyaha. Yewe uwo nguwo niba hari, ndagira ngo mbamare amatsiko yuko atari jyewe. Ntabwo nkunda ibyaha, munyumve neza. Nta nubwo nshyigikiye ibyaha, nanga ibyaha, ndanabirwanya. Ariko ndababwiza ukuri yuko nambaye umubiri, kandi njya nshaka gukora ibyiza inshuro nyinshi, nyamara ngasanga ibibi byantanze imbere. Ariko si jye nyine. Pawulo yarabivuze, izindi ntumwa zarabivuze. Umuntu wese wambaye umubiri ni lazima aracyifitemo izo ntege nkeya za kimuntu zo kuba yakora ibyaha. Rero dukwiriye kurwana urugamba rwo kurwana n'icyaha, tukarwanya icyaha. Ari nayo mpamvu ndi kukubwira kuri uyu mugoroba ko ukwiriye gusenya bino biraro. Rero nari mbahaye urugero ku busambanyi. Ubusambanyi ntabwo mbifitemo ubunararibonye, ariko ntekereza yuko atari ibintu umuntu yaba yigendera mu nzira ngo bimugwire rwose biturutse mu kirere. Ahubwo hari igihe umuntu ataba maso, akambuka ibiraro atarakwiriye kwambuka, akongera akambuka kimwe, akavuga ati yewe hano ndahambutse ntacyo hatwaye, akongera akambuka ikindi kiraro, akongera akambuka ikindi kiraro, hanyuma akaza kwisanga
yabohewe muri iki cyaha cy'ubusambanyi. Nyamara urebye neza wasanga hari ibiraro wagiye wambuka byakugejeje hakurya iyo ngiyo mu busambanyi. Senya ibyo biraro. Ntabwo wari ukwiriye kubireka bihagaze. Bisenye, kuko nutabisenya ni lazima icyo cyaha uzongera ugikore. Ariko niba wagikoze hanyuma ukagirirwa amahirwe yo kwibutswa n'umwuka w'Imana ko wacumuye ku Mana ukihana, senya ibyo biraro. Icyo gikwiriye gusenywa. Ibijyanye na pornography, hari abantu bakunda kureba amashusho y'urukozasoni bakumva hari ukuntu muri bo indani baguwe neza. Hari abantu babishyira kuri telefone zabo, hari ababishyira kuri kompyuta zabo, hari ababishyira ahantu kuri ka kantu bita ngo ni flash, cyangwa se no kuri memory card, bakabishyira ahantu hatandukanye kugira ngo igihe kimwe azongere abirebe, hanyuma mu buryo bwanduye, mu buryo bupfuye, indani mu mutima we n'indani mu ntekerezo ze agira ukuntu yumva kamere ye y'umubiri iguwe neza. Rero ibyo ngibyo byose ni ibyaha uba wajyanywemo, nuko hari ikiraro washyizeho, hanyuma igihe kikaza kugera icyo kiraro ukacyambuka, ukongera ukambuka ikindi. Wamara kucyambuka wagera hakurya ugakora ibintu utajyaga utekereza ko ushobora gukora. Nyamara kuko wambutse ikiraro ukajya hakurya iyo, ni lazima urabikora. Ikiraro cy'ubusambanyi, ibyaha by'ubusambanyi by'uburyo butari bumwe ukwiriye kugisenya. Ubusinzi, hari ukuntu rwose umuntu anywa inzoga mu gitondo akabyuka avuga icyama ikintu kimbohora, icyama nkareka inzoga. Nyamara utekereje neza hari ikiraro kikwambutsa kikujyana hakurya hariya mu nzoga no mu businzi n'ibindi byaha byinshi. Hari ikiraro kikujyana mu bintu bigutandukanya nawe ubwawe. Ese wari wakora ibintu warangiza ukavuga utari kubu ninjye koko wakoze ibi, ukumva atari wowe wabikoze, nyamara ukumva icyaha nanone kiraguhama. Hari ibintu bigutandukanya n'abandi, ukajya wireba ukabona utakimeze nk'abandi, uri ruharwa, kandi bikagutandukanya n'Imana. Mbishyize mu magambo make, iki ni icyaha. Nicyo kigutandukanya nawe ubwawe, kikagutandukanya n'Imana, kikagutandukanya n'abandi. Nyamara hari ikiraro uba wambutse ujya hakurya aho ngaho mu cyaha. Iki kiraro wari ukwiriye kugisenya. Inzangano, ye baba we, hari ibiraro byambuka bigana mu nzangano. Hari umuntu twigeze kuba duturanye, ariko n'ubu turacyaturanye, arambwira ati rero nshuti yanjye rwose turaturanye, turabaturanyi, reka hagati mu rubibi dushyiremo inzira. Ni yego rwose uzanye igitekerezo cyiza, reka dushyiremo inzira tuyishyiramo, maze dutera imbago hirya y'ubugari twari twumvikanye. Maze tumaze gutera imbago, wa muntu ikintu yakoze, nagiye kubyuka nsanga ya nzira yitabiyemo ibijumba, ateramwe imigozi, ateramwe urubingo, ateramwe ibigori, ateramo buri kintu cyose n'amateke. Mama we, ngiye kureba nsanga byarakuze, ntago nari mpatuye. Nsanze byarakuze, ndamubaza nti se ya nzira wayiciye mu kirere cyangwa iracyari hano ku butaka? Ariko urumva icyo yari yakoze, yari yamaze kukirangiza. Uzi, icyo ni ikiraro kigana mu nzangano, kandi inzangano muzi ahantu ziganisha. Ntabwo dufite umwanya ngo tubirondore, ariko icyo kiraro nacyo wari ukwiriye kugisenya. Niba hari ikintu ubona kigutwara mu nzangano, icyo ni ikiraro kigutwara ahantu habi, ntabwo ukwiriye kukireka gihagaze, wari ukwiriye kugisenya. Wari ukwiriye kugisenya. Abanyarwanda ahangaha dufite n'ubunararibonye, kuko tuzi amateka yacu, amateka y'ibiraro abantu bambutse biganisha mu nzangano, byarangiza bikaganisha no kuri jenoside.
twari dukwiye gusenya ibiraro by'inzangano, kuko ntabwo ari ibintu byiza. Yewe reka mbabwire mwa bakristo mwe, twari dukwiriye gusenya ibiraro by'ubwoba no kutizera. Wari uzi impamvu abantu yumva ataba umukristo neza? Ndabaha urugero nk'abacuruzi, akumva atacuruza atabeshya, abavuga ati ariko se none ntazakenera, none ntazabura amafaranga, none se buriya nibye Rwanda Revenue, buriya ariko se buriya ntayibye, buriya sinagira ibifaranga byinshi, none ariko se none mbahaye imisoro, none sinahoma. Donc hakaba hari ibintu byinshi bimutera ubwoba, maze akananirwa gukora ibikwiriye kandi bitunganye. Ugasanga ni umukristo ariko ariba na leta, ugasanga ni umukristo ariko ariba n'abaturage, ugasanga ibyo byose ari kubiterwa n'ubwoba. Atinya ko amafaranga ye atazagwira, atinya ko atazunguka. Hari ibiraro bijyana aho mu bwoba, bijyana aho mu kutizera. Ibyo byose ni ibiraro wari ukwiriye gusenya niba ushaka kuba umukristo nyamukristo koko. Nyamara hari n'ibiraro udakwiriye kwigera usenya. Ibi ntabwo turi buvugaho cyane uyu munsi, Imana nidufasha ikatugirira neza tuzabivugaho ubutaha. Ariko hari ibiraro udakwiriye kwigera usenya. Reka mvuge ku biraro by'umwihariko bikubiye mu masano y'abantu n'abandi. Amasano y'abantu n'abandi. Ndabaha urugero, umukoresha n'umukozi we. Reka tuvuge tuti habayeho igihe umukoresha agabanije abakozi, cyangwa se wenda aranakwirukanye pe unarengana. Hari abantu bahita bavuga batoke, reka mwereke yuko ntari agafu k'imvugwa rimwe, maze agakotsora kavuga ati akasi ubundi karakazi, yewe jyana nawe ngura amakoresha rero, jyana ibyo jyana. Mbese akavuga amagambo menshi atarakwiriye kuvuga. Ntabwo wari ukwiriye kubikora nshuti yanjye. Icyo kiraro ntabwo wari ukwiriye kwigera ugisenya. Ni amahirwe wagize kuba warabaye umukozi w'uwo muntu wari utuwukorera. Ni amahirwe. Byari bikwiriye kukubera umusingi w'imibanire myiza n'uwo muntu, w'ubucuti budakuka. Ntabwo mvuga ubucuti bujyana mu byaha, ahubwo uwo muntu wari ukwiriye kumusigamo iki kintu kivuga ngo uriya mukozi nari mfite yambereye umukozi mwiza, yari umwizerwa, ntabwo yari ibandi, yarakoraga iyo mari n'igihe ntahari. Ukamusigamo icyo kintu. Iyo umusizemo icyo kintu, na cya gihe agusezereye, wenda bibaye ngombwa atari uko hari amakosa ushinjwa, dore uko wari ukwiriye kumusezeraho. Wari ukwiye kumubwira uti rero databuja, mbashimiye cyane uburyo mwamfashije, mwampaye akazi kangiriye umumaro, nabashije gukuramo iki n'iki muri wa mushahara mwamembaga, rwose sinzigera mbibagirwa. Nubwo bitabaye ngombwa ko dukomezanya, ntabwo nzarekeraho kubashimira no kubazirikana, mwambereye abantu beza. Icyo kiraro ntabwo wari ukwiriye kwigera ugisenya. Iyo rero uhavuye mw'ubwo buryo, umukoresha wasigara avuga ati wa muntu aranyubaha, wa muntu arazirikana, yanatekereza ku bunyangamugayo bwawe, akaba yabwira n'undi muntu ati hari umuntu wankoreraga, tuza gutandukana ariko ndamugushimiye, ni imfura, ni umuntu mwiza, uzi se ngo wakwigera ubura akazi? Oya. Ariko nusenye iki kiraro hagati yawe n'uyu, bizagenda nabi. Kandi ntabwo ari umukoresha nako umukozi gusa, ahubwo n'umukoresha byari bikwiriye kuba uko nguko. Ntabwo wari ukwiriye gusenya iki kiraro. Niba Imana ikugiriye ubuntu ukagira umuntu muhura mukanakorana, yaba umukoresha wawe, baba abakozi mukorana, ntabwo wari ukwiriye kwigera usenya icyo kiraro
cyabahuje. Ababyeyi n'abana, ntabwo wa mwana wari ukwiriye kwigera usenya ikiraro na papa wawe cyangwa na mama wawe. Ababyeyi bagira urukundo rwinshi. Nta muntu nabonye ugira urukundo nk'umubyeyi ku bana be, iyo uwo mubyeyi ari muzima. Ababyeyi bakunda abana babo cyane cyane. Ntabwo nabona amagambo nabisobanuramo. Ngira ngo ababyeyi muteze amatwi radio murimo murabyumva. Utekereje ku kuntu ukunda abana bawe, biragoye ko wabona amagambo bisobanuramo, ariko uburemere ndazi neza yuko muri kubwumva. Abana rero hari igihe bagerageza ibishoboka byose ngo basenye icyo kiraro. Donc ku buryo abashaka yuko ababyeyi be bamenya yuko atabakeneye, atabifuza, nta bwenge bagira, nta kintu bamumariye, mbese akaba asa nk'uri kugerageza kubereka ko niyo sano yo kuba ari ababyeyi be atagishaka ko inabaho. Wigerageza gusenya icyo kiraro nshuti yanjye, kuko ndabizi neza yuko hari igihe uzakenera kongera kucyambuka. Hanyuma nuba waragisenye uzakorwa n'isoni hakurya aho ngaho, aho uzaba umereye nk'umwana w'ikirara. Mwana w'ikirara yigeze kumva ko akwiriye kugenda akajya kure, hanyuma koko aranabikora, ariko yaje kureba asanga aho yagiye atarafashe umwanzuro mwiza ngo yisubiyemo. Aravuga ati reka nongere nambuka ikiraro nsubireyo, nubwo ndagenda mfite isoni ariko ndasubirayo. Icyo yari yishingikirijeho ni urukundo rwa se, imbabazi za se, ubuntu bwa se, nibwo yari yishingikirijeho gusa, n'imbabazi za se. Arangije aravuga ati yewe reka nsubireyo ngende mubwire, kuko ibyo nikoze imbere ye ntabwo byari bikwiriye ko nongera kwitwa umwana we. Arangije aravuga ati reka ncumbagire niyenda yande nongere nsubireyo ngende mwikubita imbere mubwire ni ndarambaraye mpindura umwe mu bagaragu. Arongera yambuka cya kiraro mu buryo bumugoye cyane. Iyo aza kutigera agikomeretsa ntabwo yari kwigera korwa n'isoni, asubirayo. Hanyuma rero iki kiraro giguhuza n'ababyeyi bawe ntukagisenye, ikiguhuza n'abavandimwe bawe ntukagisenye, ikiguhuza n'abaturanyi ntukagisenye. Ikiraro kiguhuza n'inshuti zawe ntukigere ugisenya. Ntabwo igihe cyabitwemerera ngo mbabwire abantu nzi bagiye basenya ikiraro cyabahuzaga n'inshuti zabo, hanyuma hakaba igihe biba ngombwa ko bongera kucyambuka bagasanga baragisenye, bagakorwa n'isoni hakurya iyo ngiyo. Nyamara ikiraro ari bo bagisenye bo ubwabo. Uramenye disi we, ntugasenye kino kiraro kiguhuza n'inshuti. Hari igihe Satani azana ibibazo hagati yawe n'inshuti zawe. Ntabwo wari ukwiriye kuvuga ati jewe ubwo haje mwaka kabazo reka iki kiraro ngitwike, sinshaka kongera kumubona, sinshaka kongera kumva izina rye, sinshaka kongera no kunyura hafi y'umurima we, sinshaka kongera na rimwe kubonana n'uyu muntu. Ntabwo wari ukwiriye gukora ibyo ngibyo. Nta nubwo wari ukwiriye kubitekereza no mu ntekerezo zawe, kuko ushobora kuzakenera kwambuka icyo kiraro. Nusanga waragisenye se urumva bizagenda gute? Abo mwiganye ntabwo wari ukwiriye gusenya icyo kiraro. Ikiraro kiduhuza n'Imana ntabwo wari ukwiriye kugisenya. Hari abantu benshi cyane ntekereza yuko babikora batabizi, babikora mu bujiji, basenya iki kiraro kiduhuza n'Imana buri munsi. Imana ibagirire neza kandi Imana ikore ku maso yanyu mubashe guhumuka, kuko iki kiraro kiduhuza n'Imana ntabwo wari ukwiriye kwigera ugisenya. Iki kiraro ni Yesu Kristo, ni ijambo ry'Imana. Ntabwo wari ukwiriye kwigera ugisenya, ahubwo wari ukwiriye kureba ukuntu uhagarara kuri iki kiraro, kandi ntuhagarare ngo ube nk'igiti, ahubwo ugatera intambwe ukanyura kuri iki kiraro kiduhuza n'Imana.
twavuga byinshi ku ngero z'ibiraro bikwiriye gusenywa n'ibiraro bikwiriye kudasenywa, ariko ndagira ngo uyu munsi wa none turase ku ntego yacu. Uyu munsi tugiye kuvuga ku muhamagaro w'umugabo witwa Elisa. Elisa yari umugabo w'umuhinzi, kandi yari umugabo uhinga cyane. Ntabwo yahingaga bino bya mfite utuboga two munsi y'urugo, mfite n'udutoki tubiri. Oya, yari umugabo w'umuhinzi wabigize umwuga ndetse ubikora nka business mu buryo bw'ubucuruzi. Ndagira ngo tubumbure Bibiliya zacu turebe mu Bami ba mbere igice cyaho cya 19 n'umurongo waho wa 19, turasoma tugeze ku murongo wa 20. Bibiliya irambwira ngo nuko avayo, uyu ni Eliya, nuko avayo aragenda asanga Elisa mwene Shafati ahingisha inka zizirikanijwe ebyiri mu mirongo 12, ahagaze ku murongo uheruka. Ngira ngo hano muri uyu murongo urabyumva neza yuko Elisa yari umuhinzi ndetse wa kijyambere muri kiriya gihe cye, kuko yahingishaga inka zizirikanije. Ngira ngo abagiriwe amahirwe yo kubibona, hari ukuntu bahingisha ibimasa, hanyuma ibyo bimasa barabizirikanya ukuntu nyine kwihariye kw'abahinzi babizi, hanyuma bagashyiraho isuka hari inyuma, ibyo bimasa bikagenda, uko bigenda ayo masuka akagenda ahinga. Elisa yari afite ibyo bintu 12. Urumva ko yari afite abakozi benshi. Nawe kandi ntabwo yari umunebwe ngo yajyaga mu murima agahinga. Uyu munsi rero yari ari ku cya 12 kugiheruka. Ndavuga ubwo niba nabyita imashini ze zo mu gihe cye cyiyongiyo kera, ntabwo mbizi, ariko ngira ngo urabyumva nuko ngo yari ari kwiheruka. Maze Elisa, mumbabarire reka tugaruke hejuru gato, ngo nuko avayo aragenda asanga Elisa mwene Shafati ahingisha inka zizirikanijwe ebyiri mu mirongo 12, ahagaze ku murongo uheruka. Eliya akebereza aho, akebaguza aho, aramusanga amunagira umwitero we. Maze Elisa asiga inkaho arirukanka akurikira Eliya, aramubwira ati ndakwinginze reka mbanze njye guhoberana na data na mama mbone kugukurikira. Nawe aramubwira ati subirayo, hari icyo ngutwaye. Nuko arorera kumukurikira, asubirayo, yenda inka 2 arazica, atekesha inyama ibiti by'imitambiko yazo, agaburira abantu bararya. Aherako arahaguruka akurikira Eliya akajya amukorera. Nari maze kubivuga ko Elisa yari umuhinzi kandi ukomeye. Buri Imana ntabwo igihamagara mu murimo wayo abantu b'abanebwe. Abo uzabona nabijyanamo, ariko abantu Imana ihamagara ntabwo ari abanebwe. Yesu Kristo ari hano ku isi igihe yatoranyaga intumwa ze, ntabwo yarebye abicaye hamwe, yarebaga abagabo bari mu kazi bakora. Hari abantu rero badashaka gukora, bashaka koza akarenge, bashaka guconga inzara neza, bakirwa bitera kanta, kandi ari abagabo n'ibindi byinshi cyane, bakaba badashaka gukora. Mama we, ujye witonda, kuko hari benshi Imana itahamagaye, kuko Imana ntabwo igihamagara abanebwe. Imana ihamagara iteka abantu bari gukora, bafite ibyo bari gukora. Ntekereza rero yuko Elisa yizeraga Imana, kandi Elisa yari azi abahanuzi. Elisa yari azi yuko Eliya ari umuhanuzi w'Imana, ndetse igihe Eliya yanagiraga umwitero we Elisa yari azi ko bisobanuye ko
umuhanuzi w'Imana amubwiye yuko Imana iri kumuhamagara ngo ayikorere. Elisa yemera guhamagarwa kwe, ariruka kurikira Eliya, ariko amukurikira avuga ati ndakwinginze ibyo ngenda byumvise, numvise ko Imana impamagaye, numvise ko Imana ishaka ko nyikorera, ko ishaka ko nyikurikira, ariko ndakwinginze reka ngende mbanze ntwike ikiraro, reka mbanze nsenye ikiraro. Nimunyumve nabi, ntabwo Elisa asubira inyuma agiye gusezera kuri se na nyina, agiye gusezera ku nshuti ze, agiye gusezera ku bavandimwe. Ntabwo yari agiye kubabwira ko atazongera kubatekereza, atazongera kubakunda, atazongera kubaha agaciro kabo, ahubwo yari agiye kubabwira yuko Imana yamuhamagaye. Agiye kubabwira ati nimundeke, mpinduye icyerekezo. Agiye kubabwira ati nimundeke, ntabwo nyiri umuhinzi uhinga ibishyimbo n'imyumbati, ahubwo ubu ngubu ngiye guhinga mu murima w'Imana, ngiye gukora ibyo Imana ishaka. Abacuruzi arababwira ati yemwe ntabwo nyiri umucuruzi, ahubwo ubu ngiye gukorera Imana. Yari arimo asenya ibiraro icyo gihe, ntabwo yatewe isoni no kugenda ngo abwire abashoramari bagenzi be ngo ababwire aterega Imana yamamagaye ngiye gukorera Imana. Ntabwo yabitinye, ntabwo yatinye kubibwira se ngo abwire se ati papa, nubwo ndi umugabo w'umukozi, nkaba ndi umuhinzi ukomeye, njyewe ngiye gukorera Imana. Ntabwo yatinye kubibwira nyina, ntabwo yatinye kubibwira abakozi be, yarabibabwiye ndetse abaha n'ikimenyetso, kuko igihe yafataga zimwe mu nka ze zahingaga, agafata n'ibiti zari ziboheshejwe, akazica, agateka izo nyama, agakoresha umunsi mukuru. Yari arimo kubabwira ati iki cyerekezo ndagihinduye, kuva uyu munsi ngiye mu cyerekezo gishyashya cyo gukorera Imana. Elisa ntabwo yari afite ubwoba, ntabwo yari afite isoni zo kubibabwira ku mugaragaro, ndetse abaha n'ibimenyetso. Ubundi umuhinzi akunda isuka, ndetse umuhinzi ntashobora kuryama atazi isuka y'ahantu iraye. Kubera iki? Isuka ni igikoresho cy'ingenzi cyane ku muhinzi. Elisa rero gufata isuka ye akayicana, agafata imashini ihinga akayiteka akayiha abantu, byari ikimenyetso cyerekana ko ahinduye icyerekezo. Elisa rero abwira se ati yewe papa urabeho, yewe mama urabeho, yemwe bashiki banjye na bakuru banjye barumuna banjye mwe murabeho, yemwe mwabaturanyi mwe murabeho, bacuruzi banyenganda mwese murabeho, ngiye gukorera Imana. Ntabwo nyiri muri ibi ngibi iby'amafaranga ndabiretse, ngiye gukorera Imana. Ntabwo ari icyaha gucuruza, ntabwo ari icyaha kuba umuhinzi, ntabwo ari icyaha kuba umuntu ukora imirimo iyo ari yo yose itandukanye. Niba Imana ishaka gukora ibyo bintu, uramenye ntukanabigendemo gake, ahubwo ujye ubikora n'umutima wawe wose. Niba uri umuhinzi disi we, wari ukwiriye gukunda isuka, wari ukwiriye gukunda kunoza uwo murimo wawe w'ubuhinzi. Niba uri umwubatsi, wari ukwiriye kunoza umwuga wawe w'ubwubatsi. Niba uri umwarimu, wari ukwiriye kunoza uwo mwuga wawe w'ubwarimu. Ahantu Imana igushyize wari ukwiriye gukora nkaho Imana iri kukureba. Ikibabaje ni uko hari abakristo benshi cyane badatanga urugero rwiza, bagera mu kazi rwose ugasanga bameze bafite wa mutima wa Sanibalati. Ntabwo bashaka ko umurimo bari gukora ujya imbere. Ugasanga barigisha ariko umutima wabo atariho uri, ugasanga barubaka ariko atariho umutima wabo uri, ugasanga barakora ibintu byose bakora ariko atariho umutima wabo uri. Imana ibafashe kandi Imana ibagirire neza, ntabwo ariko byari bikwiriye. Icyo rero ndi gushaka kubabwira ni uko Elisa atari arimo kwihenura, ahubwo yari arimo kubabwira ko Imana imuhinduriye umurimo, Imana imuhaye ikindi cyerekezo, Imana imuhamagariye gukora ibyo we atagenzura birimo inyungu ze, ahubwo agiye gukurikira Imana, hanyuma Imana ikajya imukoresha ibyo yo ishaka. Yari arimo kubabwira ko
agiye gukurikira Imana akayikorera ubutazacogora n'umutima we wose. Hari umugabo umwe ndetse n'umugore we batigeze bamera gutya. Mu byakozwe n'intumwa igice cya 5 tuhabona inkuru y'umugabo witwa Ananiya n'umugore we Safira. Abangaba ngo baravuze bati yewe reka natwe tugende dukorera Imana. Ahari barebaga intumwa, bareba bigishwa ba Yesu, bakavuga bati bariya abantu uko biri kose ni abantu beza, uko biri kose ni abantu badasanzwe, ntabwo tumenyereye kubona benshi bameze nkabo, natwe waba nkabo. Ariko se kwibisabwa bikaze, turagurisha ibyacu byose tugende tubahereze? Harya ubwo biriya bintu dusanze atari byo? Harya wakora ikintu cy'ubwenge ko nta wamenya wareka gusenya kino kiraro, wagurisha iyi sambu hanyuma tukabajyanira make tugasigayo twaheraho turamutse tugarutse? Mwene magambo ntabwo bashakaga gukurikira Imana n'umutima wabo wose. Bashakaga gusiga ukuguru kumwe hakuno hanyuma ukundi bakagutera hakurya mu by'Imana. Byarangiye Imana ibagaragaje. Byarangiye Ananiya apfuye. Nk'ako kanya arapfa. Hanyuma n'umugore we ntago byatinze, urupfu Ananiya yapfuye ni narwo umugore we yapfuye. Nawe yaraje arabeshya abarapfuye. Umunsi umwe bose barabashyingura. Imana yari irimo kwerekana yuko nta muntu ushobora kuyibeshya. Nawe uteze amatwi radio ukabubeshya Imana ngo uri umukristo ari kuri nibandi, ukabubeshya Imana ngo uri umukristo ari kuri ndaya, ukabubeshya Imana ngo uri umukristo ari kuri n'umugambanye, ukabubeshya Imana ngo uri umukristo kandi uri umwambuzi. Imana irakureba, imbabazi zayo gusa nizo zitumye ugihagaze. Wari ukwiriye kwakira imbabazi z'Imana ukemera guca bugufi, Imana ikakugirira neza, Imana ikakubabarira. Naho ubundi disi we ndagira ngo nkubwize ukuri, irakureba kandi irakwitegereza. Ku munsi wayo izabishyira imbere yawe iguhane kandi uzarira. Ntabwo wari ukwiriye kugeza aho ngaho aho Imana igukubita ikiboko. Ntabwo wari ukwiriye kugeza aho ngaho aho Imana igucira urubanza. Wowe ubwawe wari ukwiriye kwisuzuma maze ukihana yo itaraguhana. Yesu igihe yari ari kuri iyi si arimo abwiriza, hano muri Matayo igice cya 8 umurongo wa 18, ndagira ngo dusome amagambo ahari. Hari abantu bashaka gukurikira Yesu ariko bakagira ngo ni umukino. Matayo igice cya 8 umurongo waho wa 18, Bibiliya irambwira ngo kandi Yesu abonye abantu benshi bamugose ategeka ko bambuka bakajya hakurya. Umwe mu banditsi aridumbukiza umwe mu banditsi araza aramubwira ati mwigisha ndagukurikira aho ujya hose. Mugabo rwose ubanza yarameze nk'abakristo benshi, ariko nivuga abakristo ntugire ngo ni abakristo koko, ahubwo harimo abakristo ariko abenshi ni abavuga ko ari abakristo. Sinahamya 100% ko ari abakristo, kandi nimunyumve nabi, ntabwo ndi guca imanza. Ukuri ni uko nguko kuri. Hari abantu benshi dukeka ko ari abakristo ariko atari bo, bakavuga ngo tugiye gukurikira Yesu, ariko mu by'ukuri hari izindi mpamvu. Uyu mugabo rero abwira Yesu ati rero mwigisha ndagukurikira aho ujya hose. Dore uko Yesu yamubwiye. Ngo Yesu aramubwira ati ingunzu zifite imyobo n'ibiguruka mu kirere bifite ibyari, ariko umwana w'umuntu ntafite aho kurambika umusaya. Umugabo ati oya, sinzi impamvu yatanze,
ariko Yesu arongera areba undi mu bari bari kumwe n'uwo mugabo, aramubwira ati yewe nkurikira. Ngo ndiho mu bigishwa be, ngo aramubwira ati databuja rwose ihangane undeke mbanze ngende mpambe data. Ibaze nawe icyo kinyoma. Uyu nguyu yari araho mu iteraniro ahagaze, Yesu amubwiye ati nkurikira, nibwo yatekereje ati, ariko yumvaga na bya bindi Yesu yari amaze gusubiza uwa mbere w'umwanditsi. Yari amaze kubwira umwanditsi ati yewe nkurikira, nta nzu mfite, ntago ngira wo kurambika umusaya, nta n'icyari ngira, nta n'umwobo, ndati naba ngukurikira njya he? Abwiye nguyu nawe ati yewe ihangane Yesu we, data yapfuye reka mbanze njye kumuhamba nzabanza. Yarabeshyaga, nta kuntu yari kuba yapfushije se ngo abahagaze aho ngaho arimo yumva amagambo Yesu yigishaga. Undi nawe ngo aramubwira ati nkurikira. Ariko bose habuze n'umwe umukurikira. Kubera iki? Ntabwo bashakaga kumukurikira kuko bashaka kumukurikira, ahubwo bashakaga kumukurikira kubera inyungu. Icyo ndi kukubwira ni iki? Nuko gukurikira Yesu biruhije, ntabwo ari umukino. Hano muri Matayo igice cya 9 Yesu yarabivuze ku murongo waho wa 23. Matayo igice cya 9 umurongo waho wa 23, Yesu ngo ageze mu muryango w'inzu y'uwo mutware. Mumbabarire, Matayo igice cya 9 umurongo waho wa 23, ngo Yesu ageze mu muryango w'inzu y'uwo mutware abona abavuza imyirongi n'abantu benshi baboroga, arababwira ati nimuhave kuko agakobwa kadapfuye ahubwo karasinziriye. Baramuseka cyane. Abantu bamaze guhezwa yinjira mu nzu, agafata ukuboko karabyuka. Iyo nkuru yamamara muri icyo gihugu cyose. Iki cyanditswe ntabwo ari cyo nashakaga gusoma, nacyanditse nabi. No, murambabarira n'umurongo wa 57. Matayo igice cya 9 handitse nabi, mumbabarire. Gusa icyo nashaka kubabwira nuko Yesu arimo yigisha wubwe yivugiye yuko umuntu nashaka kumukurikira akwiriye kwiyanga wubwe, ndetse ntarekeraho ahubwo agasiga ababyeyi, maze agasiga byose akikorera umusaraba akamukurikira. Umuntu wemeye gukora ibyo ni lazima hari ibiraro abatwitse. Iyo abitwitse rero, iyo abisenye, akurikira Yesu, kandi koko Imana ikamukoresha ibikomeye. Gukurikira Yesu ntabwo byoroshye. Ni nayo mpamvu ukwiriye gutwika ibiraro byabasha kukugarura inyuma, byabasha kugusubiza muri wa wundi wari we kera mbere yo kuhaguruka, mbere yo kumukurikira. Ibyo birarukwiriye kubitwika, ibikwiriye gusenywa byose. Hari abantu benshi cyane mu ntumwa za Yesu bari abarobyi b'amafi, baza guhinduka abarobyi b'abantu. Nyuma yo gutwika ibiraro byashoboraga kuzigera bibasubiza inyuma. Uko barangije ubuzima bwabo ni ubuhamya bukomeye cyane. Bibiliya irabitubwira, itwereka ukuntu barangije ubuzima bwabo. Kubera iki? Bari baratwitse ibiraro, ntabwo bashoboraga kwigera basubizwa inyuma n'intare zishonje. Ntabwo bashoboraga kwigera basubizwa inyuma no gukangishwa urupfu, no gukangishwa gufungwa. Ntabwo bashoboraga gukangishwa no gukerezwa inkerezo. Nta kintu na kimwe cyashoboraga kubasubiza inyuma. Kubera iki? Bari baratwitse ibiraro.
kuri bo nta mahirwe namba bahaga ugusubira inyuma. Ntekereza ko bizeraga Imana. Wari ukwiriye kuba nkabo. Wari ukwiriye gusenga Imana ikagufasha ukareba ibyo biraro byabasha kugutwara bikugarura inyuma maze ukabitwika. Inshuti yanjye, wari ukwiriye kwizera Imana. Nyamara ibyo bikubuza kwizera Imana. Twagereranya n'ibiraro. Uwumva ubishaka ariko ukumva wasubiye inyuma, wagiye kuririya, hanyuma ukongera ukadogagira ukagaruka imbere. Ibyo biraro wari ukwiriye kubisenya. Numara kubisenya uzatera intambwe wegera imbere wizera Imana. Elisa yakurikiye Imana. Imana imukoresha ibitangaza bikomeye, agera ikirenge mu cya Eliya. Nawe Imana yagukoresha. Mana, koresha abo ngabo bafite uwo mutima wo gutwika ibiraro byabasha kubasubiza inyuma muri bya byaha, muri ya kamere yabo ya kera, maze ubafashe ubambika imbaraga zo gutwika ibyo biraro. Nibamara kubisenya ubambika imbaraga bakomeza imbere, ubutazagaruka inyuma, kuko batabona uburyo bwo kuba banakwambuka ngo basubire inyuma. Niko nisabira, niko nsabira n'abashiki banjye ndetse na bene data kuri uyu mugoroba. I Calvary ni wowe Yesu yashenjaguriwe. Nshuti mukundwa, mbese wowe izina ryawe ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo? Ese ye impanda ivuze Yesu agarutse nona, cyangwa uramutse uvuye mu mubiri wizeye neza 100% ko wajya mu ijuru? Ndakwinginga ngo uyu munsi utekereze ku iherezo ryawe, maze ufate umwanzuro uruta iyindi. Imana iragukunda kandi Yesu aragutegereje. Ngwino, tebuka guha agakiza, akuruhura umutwaro w'ubwoba, aguha amahoro, umunezero n'ibyiringiro byuzuye byo mu mutima. Ukeneye ubundi bufasha waduhamagara kuri izi nimero 0783001646. Imana iguha umugisha. kubuza Yesu kuza hano kugupfira, niwaburira imbabazi ku birenge bya Yesu, niwaburira imbabazi ku birenge bya Yesu.